ngo umuhanzi wavuze ko agomba kunoma witwa Noheri ejo yagaragaye avuga ngo Imana yamutumye arongore Alliah kuri ubusarahumeye ku munura ntagari muzima bikaba bikubabasha bikira munyamakuru mwakabaye muri proud ubu ngubu mwumva twatwitse kuko bino bintu nibwo bwa mbere bibayeho ibintu byo kuvuga ngo muzajye mwirirwa muri ibase mwakabaye mwumva mwishimye impamvu bavuze ngo ngo awadi yose ari kuba ngo ndayatwara ntago byumvira mureka nkubwire ikintu cyose nkora haramutse hatari mu kuboko kwanjye ntabwo cyacamo abanyankombona baramusabwe nene zigashane zigashane mungo akomeza rwase mungo akomeze arureze mbere aba havu mwesha ha muri mu yumve kunabara musa so kubijyanye na Alliah kuri she's like my sister tuziranye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuva kera cyane kumwe kandi na sana juice yo mu gakombe ni ji nziza ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye ni ji wabona muri supermarket ni ji wabona kuri boutique ikwegereye harimo mango apple ndetse na cocktail kuri isobanuro amakuzo karindwi 8/12/13/44 kuwifuza kurangura sana juice yo mu gakombe uburyohe ntagereranywa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu gufite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iheri Norvege kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakira no yibatandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi karindwi 8/14/37/87 undi urugero rw'ibiro byawe twaye igihembo kimu best film actor muri East Africa kiriya gihembo wagitwaye biciye muzenzira oh surumba byaraciye muzenzira urumva ngiye naraje hani kanombe ndangije njya mu ndege ndangije ndagenda gutwaje sinzira mbashije navuye mu rugo hari mu kagoroba nuko actually kubera criteria bagendeyeho kugira ngo iriya award nyine bakora iriya nomination n'umuntu wari kuyitwara icyo bagendeyeho nabonye bishoboka cyane kubera ko nk'umwambasaderi w'amahoro kandi yari bavuze yuko ari umustari wa sinema ariko ukorera ibikorwa bifitiye intunze society akamaro rero nareba abantu duhanganye nareba nanjye nkanakireba nanjye nk'umwambasaderi nkavuga ni kano kantu gahita kaba kubitaka kabashyira hehe hasi bundi nane utibarira muri ayo mahirwe wenda yo hejuru ya kimwe cya kabiri wajya ugiye kureba seremoni gusa cyangwa ari bwe njyewe ikintu ntabwo ntana award yabaye nari kujyayo sinagiye muri Tanzania gukora yo tuwa uzi icyo mba nshakisha se ni ukugira ngo nyine nagure imipaka none ngize amahirwe hari na event yabaye urumva ntareka kujyayo si rugero rwumvikana pundi ntabwo bigeze babimbwira nose bajya babibwira iyo umuntu yagize bajya babibwira umuntu biravugwa yuko amawadi yose arimo gutangwa ari muri izo competition arimo kugenda azitwara ibanga ryawe ari bigisha inyuma niri ariko mane ni ukubera ko wenda mugabanye ariko cyangwa nuname niyo mpamvu oya ariko hasigara abanyamakuru bareba uretse bapfunditse ntabwo ari nabi urumva impamvu bavuze ngo ngo awadi yose ari kuba ngo ndayatwara ntabwo byumvira mureka nkubwire
ikintu cyose nkora haramutse hatari mu kuboko kwanjye ntabwo cyacamo nawe ikintu cyose ukora kitari mu kuboko kwawe nawe ntabwo cyacamo none se uko kuboko harimo hard work uko byagenda kose maze imyaka igera muri 10 muri iyi industry nkorera n'amafaranga ibintu byose ngomba kubinoza niba bavuga ngo ndashira ibintu byose reka nkubwire ngiye natangiye gukina filme nkina filme zirangira impamvu tarambona na shooting za maseri nukubera ko ntabishobora ntago na jewe ntago nakora ibintu nta oya ntago ari uvuga ngo ntago ndirevo yabyo muri Afrika dutuye umuntu ushobora gukora seriri perfect no muri Nigeria aribo bantu baturenze ntagabaho ntago dufite izo budget at least nakora ikintu gitonye kimwe nkavuga nti kabisa kano kantu karanoze nkurikije ubushobozi bwanje kabisa ndakemeje urumva kuburyo nikajya no muri competition n'umuntu nakare bazavuga ati kano kantu kameze neza urumva rero ngewe ntabwo sinzi ibintu nabasobanurira benda birenze n'abari muri competition watwaye kino gikombe icyo wabonye kuri wowe ugerageje umwari muhanganye ni nk'iki wabarushije watubwira ati kibazo cyawe waje nyuma uzaze kureba abandi babaje mbere ubundi wisubize icyo kibazo cyangwa oya mwakimbajije bigaragara nkuko ushaka kuba ravuye Kigali ahubwo ubona ko cyo gihembo uzagitwara kuko byari byo ariko se sinagisubije nacyo mukanye warufite confidence ari kugitwara ende njewe ahantu hose ndi muri competition mba mfite confidence kw'icyo kintu kigongo ari njye ugomba kuza imbere atari nibi njye ni ye filme nzi ariko reka nkubaze suri umunyamakuru wakabaye uzi ngo award natwaye ni ya filme cyangwa ni y'umukinnyi none birangiye uri kumbaza ibya filme kandi ni umukinnyi wa competence ntago ari filme ya competence si tucyumva ni zose Alia ni zose ni ihe nama wagira abakinyi ba filme kuba oya ntago yarakaraba yicaye yizungiye rege ngo yicara wi ni ihe nama wagira ukurikije ku bihembo biri gutwarwa ni ihe nama wagira abandi ba actor ba filme kugira ngo babashe gutwara ibyo bikombe ikibazo cyiza uyu mutupa bashije ikibazo cyiza arambwiye ati ni ihe nama ngo ni ihe nama wagira n'abandi ba stari bo muri sinema n'ukuvuga ngo bajye bagerageza urabona nk'abantu nk'abantu bo mu muziki cyangwa urabona nk'iyo ukoze filime ugomba kumenya ngo amarushanwa ajyamo amafilime n'ayahe iyo filime ukayitanga cyangwa baba bari abakinnyi ba filime nawe ugatanga filime zawe ugatanga nawe ukitanga ukavuga ati nanjye mbaho mva mu Rwanda nitwa gutya ngo ugiye confidence ukayigira hanyuma bya wagira amahirwe bakwemerera ubwo nyine wawundi utarayitanze barasigara bari kumukompetana kumukompera nawe kandi n'ubundi ari wowe wagiye wenyine ni wowe utaratumye agenda kuko buriya filime ntago zimeze nk'imiziki filime sometimes ubongira ngo abantu bo mu muziki ntago mbizi kuko ntago nari nateguraho cyangwa ngo ngiye mu bintu by'imiziki bijyanye n'amawadi ariko ubundi filime ntago wagiye banominatinga filime cyangwa umukinnyi wa filime batabyumvikanyeho akenshi ni nabo babyisabira rero nabo bajye bagerageza babisabe batowe gutuma abanyarwanda bumva ko ari njyewe uba wagiye njyenyine ntago mbizi ubwo cyangwa ntabyo bashaka none se nkubwire ngo iki ibihembo uvuyemo bya East African Entertainment Art and Awards biravugwa ko abanyarwanda mwiganje ariko bikaba bikubabasha bikira umunyamakuru mwakabaye muri proud ubu ngubu mwumva twatwitse kuko bino bintu nibwo bwa mbere bibayeho ibintu byo kuvuga ngo muzajye mwirirwa muri ibase mwakabaye mwumva mwishimye nubwo twaba twaziguze mukaba muvuga ati bano barana bacu babonye amafaranga we are proud sibyo ari turagenda ari umuhanuzi ejo wagaragaye avuga ngo imana yamutumye kagomba kukurongora witwa Noheri zari umuhanuzi wagaragaye avuga agomba kurongora ari yakuru witwa Noheri ngo umuhanzi bavuze ko agomba kunoza witwa Noheri ejo yagaragaye avuga ngo Imana yamutumye arongore ari yakuru ubu sarahumeye ku muntu ra ntabwo ari muzima tutaragenda tugakubaza ikibazo cy'amatiku cyashobora gucuruza wowe na kimwe bose babyarangiye gute ibiki bya Kigali Boss Babes mwaje hano ku kibuga kubera iki
So none uri kumbaza ibya Kigali Boss Babes nigeze nkubwira ko ndi umuvugizi wayo oya ari kuwero ni wowe bari batuye cyayo Ari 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 ari
akarugo ugomba rigatukutumara amatsiko. Ubundi bino bibazo ukomeje kwimbaza byo naguma awadi nayituye abantu bose ba muri East Africa. Ubu ngubu rero impamvu ubu buri kubona natangiye kwataka East Africa, ndashaka kugira ngo byibuze tugire marketing n'umuntu nazajya nakora azajye bayizeye ko ibintu biri bugere ku bantu benshi, urumva? Kubera ko buriya isoko ryacu rya hano mu Rwanda ni ritoya ugereranyije na bino bihugu bindi duturanye cyangwa no muri West Africa. Nkabona uburyo bwonyine buri muri umuntu yakoresha bwatuma umuntu akora ibintu bikamuzanira amafaranga hano mu Rwanda, mu byerekeranye na sinema nabonye ari ukuba umuntu yakwagura isoko rya sinema akugira ngo arigire ryo mu Rwanda akarigira irya East Africa. Urumva East Africa abantu benshi bumva igiswahire, ngira amahirwe igiswahire ndakizi. Urumva na mahirwe kuko naranakiza nafashe n'igihe cyabyo ndakiga, so niyo mpamvu ndi gufokasinga ahantu kandi nizeye neza ko bizakunda. Rero iyo award nayituye East Africa muri rusange, kandi nizeye ko nidukomeza gukorana neza ibintu bizaza. Dr. Nacho rwose ibihembo bitanu. Yes, ngira ngo aha turi ni kuri Kigali International Airport. Tuvugana turi ahangaha ashyira mu masaha moya n'igice, utuje kwakira abagwiza tunga babiri barimo Ariako ndetse harimo na Marshall. Marshall ngiye mwese mumaje kumumenyera mugurisha ibibanza yaho hano mu mujyi wa Kigali muri East Africa ndetse n'ahandi hose hatandukanye ku isi. Ibihembo bibiri bavuye gukura muri Kenya, aho bari baragiye guhatanirwa izo award. Gira ngo mu Rwanda ahangaha tuvugana hatashye ibihembo bigera muri bine, harimo igihembo cya manager. Gira ngo muyoboke nubwo batari yabasha kugera ahangaha, ariko Ariako we yamaje kuhagera. Gira ngo muriho murabibona ahangaha mu Kigali niko ari yakuru nawe mu byishimo byinshi cyane avuga ati ntago hanga harimo akaboko ko kuvuga ngo ni abagwiza tunga baba bamaje gushyiramo ayabo kugira ngo tubashe kubona andi mafaranga, ahubwo no kubera ibikorwa byacu iyo tugenda dukora kugira ngo tubashe kubona aya mafaranga. Ari n'impamvu ngira ngo na Marshall ufite company yitwa Marshall Real Estate yogurisha ibibanza yabo hangaha ndetse no muri East Africa no ku isi yose yatandukanye, amaje kutubwira ko agiye kugenda yagurira ibikorwa bya mu bihugu byinshi cyane bitandukanye. Nawe muramubona ni umusore ukiri muto cyane guturuka ku nkombo, anatubwira ati mu buzima butari bworoshye cyane umuntu wavukiye ku nkombo ariko uyu munsi wanone akaba bashe kugera hangaha mu mujyi wa Kigali, akaba bashe kurira indege ajya gufata ibihembo henshi hatandukanye kubera ibikorwa bye. Ashishikariza urubyiruko rwinshi cyane gutinyuka rugakora kandi ngo rwishore mu mishinga ifatika apana ya indi y'ibihuha gusa, nk'iyo tugera twumva hano yaba ku mbuga nkoranyambaga bavuga bati ibi ngibi birafatika, ibi ngibi birunguka, ibi ngibi bigira gute ariko hatari ibimenyetso bifatika. Aravuga ati mwebwe mugerageze gutinyuka kandi mwishore mu mishinga ifatika ishobora kubyara inyungu ku buryo bufatika. So ni mukuri cyane ikiganiro cyose rero ukuntu cyagenze turimo twakira Marshall, ngira ngo ni ukuriye company ya Marshall Real Estate igurisha ibibanza hano yaba mu Rwanda ndetse n'ahandi hose hatandukanye ku isi. Munamugane kandi kugira ngo mubashe kugura ibi bibanza. Ni ibyishimo bikomeye, ndashima Imana mbere na mbere. Ntabwo rwari urugendo rworoshye ariko hamwe n'abakunzi ba muzika yanjye nka Marshall Jeku, hamwe n'abakiriya ba Marshall Rio Estate nk'ikigo nyoboye, bose batubaye hafi ari mu gutora, urugendo rwagenze neza. Hari amakampani menshi cyane akora iby'ubwubatsi kandi mu buryo nakwita ko buremereye, ariko nk'uko ku gikombe byanditse baranditse ngo it's the best real estate supportive best real estate in Africa. So no kuvuga ko ni ya gahunda nyine ya Marshall yo iseti nk'ibisanzwe mu gutanga ibibanza bira affordable, mu gutanga amazu ari affordable. Ubu nibaza ko noneho ari umwanya mwiza tubonye muri Marshall yo iseti yo kugira ngo turusheho kunoza service, kuko bimwe mu byo twagiye tureba twanigiye mu yandi makampani yari ahari harimo nk'uburyo bakora communication. Amakampani arakora amanywa nijoro, abantu baba bicaye biteguye kwakira abakiriya. Ni bya bindi nyine mu Kinyarwanda tuvuga ngo abakiriya ni abami. So na amahirwe kuba n'iki gikombe tugitwaye ni motivasi ikomeye,
nanashimira cyane akenshi igihugu aho Rwanda rugeze uyu munsi umunyarwanda wese userutse baba bumva ko nyine ari umunyarwanda kandi akora ibintu biri smart. Masho bivuze iki kuri Ibihembo ni bibiri cya real estate ndagikesha gukora cyane nanashimira cyane staff yose ya Marshall Real Estate bagira akazi gahoraho ka buri munsi bakora uko bashoboye kugira ngo dushyire mu bikorwa ibyo abakiriya baba bifuza. Navuga ko iki gikombe ngituye staff yose n'abakiriya muri rusange ku gikombe cya muzika cya nka Marshall uje ku cya best culture song indirimbo nziza y'umuco muri East Africa ni bimpishyaka nanone mu kugaruka muri muzika nyine numva ko indirimbo yatumye bamiki gikombe imaze amezi abiri nibaza ko nimwe mu ndirimbo nubundi n'abanyakenya ubwabo bumvaga ko ari indirimbo ifite uburyo sounding nyine mu buryo buri culture ari naho abantu bavuga uti burya mu Rwanda birashoboka ko twaba dufite umwihariko kandi birashoboka koko tugiye kubikora nanaboneye umwanya wo guhura na producer Ran wahoze ari David muri Future Record twagize imishinga minini twakozeho kandi nibaza ko iri butanga umusaruro bivuze iki kuri Marshall Narimpari kuko maze iminsi nkora niyo mpamvu nyine iki gikombe nakibonye ukomoje ku gihugu cyiza nako ku kibazo cyiza ari naho mu gihugu tuvuyemo muri Kenya twari twatangiye imishinga yo guhakora branch cyangwa office ya Marshall Real Estate umushinga twarawutangiye dutangira no cooperatinga dukorana hafi na company yitwa Mizizi ubu rero mu kanya mvuyeyo twabinogeje ku buryo iki gikombe nyine gitumye hazaho motivation no kwihutisha ibikorwa kuko akenshi muri sare mu muntu yavugaga Marshall Real Estate kumva ko abantu babibona bitrendinga ku mbuga n'abanyakenya bavuga bati iyo dutekereza kugura ubutaka mu Rwanda hari na benshi muri Kenya b'abanyakenya batuye mu Rwanda twafashije kugura ubutaka so n'umwanya mwiza kuri Marshall Real Estate wo kwagura amashami tukajya Nairobi twarangije kurambagiza office no kuvuga ko mu minsi izaza nanone tuzalaunchinga iyo office ntanubwo ari Nairobi gusa kuko kuwa kane ejo bundi umusibe ejo bundi gutariki 18 turakomereza Dubai aho dufite ama company tugiye gukorana nayo mu bijyanye na Real Estate tuzava Dubai ku itariki 25 tujya Lusaka tuzava Lusaka tujya Harare ubwo ni Zambia na Zimbabwe tuzavayo duce Lagos no muri Ghana aho hose naho dutekereza kwagura ibikorwa kubera ko nyuma yuko tubona no kuri Instagram tuba tubireba abanyamahanga benshi batwandikira baravuga bati muratuma dukunda Rwanda why not mutaza ni wacu natwe ngo mushyire ibijyanye na Real Estate ku murongo so Marshall Real Estate nka staff n'aba investors bose bafite akazi gakomeye ko kuba ibi bintu twabishyira mu bikorwa nanashimira cyane itangazamakuru kuko nimwe mutuma bigeraho bigomba kugera turabashimira cyane kugira ngo akenshi amwaje nkaya nga yagiye agaragara kaza ariko kukerekanye na ingamo kucya amafaranga bitarimo izi award wabonye abahehekejwe bakandi kandi cyangwa se nishimwe gusa arambero piriho nta envelope ibiriho gusa nibaza ko nanone no kubijyanye na envelope atabari na ngombwa cyane icyo tuba dukeneye nuko abantu bazirikana koko ibyo dukora ibi rero bigusha ku ntego cyangwa se bigusha ku marangamutima y'abakiriya benshi nabo akenshi duha service umuntu yaramaze nko kugura ikibanza akazagaruka gushima nko mu myaka ibiri azanye nk'ihene muri office cyangwa inka ashobora kutayizana igenda ari kayizanye in cash ariko akavuga uti ngewe Marshall Real Estate mbahaye ihene mbahaye inka kubera ko mwampaye service ibi rero ni bimwe no mu yandi makampani menshi mu Rwanda tukwiye kwiga icyo bita gutanga service inoze hari byinshi dukoramo amakosa tutabizi ariko uyu ni umwanya wo kumenya ko bigomba gukosoka n'abakiriya benshi kenshi ntabwo wanyu abantu bose banyurwa mu bakiriya nk'igihumbi ntabwo waburamo nka batanu cyangwa bane bagaya service ariko ikigoye si uko waha umuntu service mbi ahubwo ikigoye ni ukumenya ko wamuhaye service mbi kandi ukamenya n'uburyo bwo kugarura ikibazo mwagiranye Marshall tugiye ku muziki nka Marshall uje ko nyuma y'amezi abiri usohoye indirimbo yayikoye igihembo gikomeye tugiye kubona Marshall usohoye indirimbo za buri kanya ziza buri kanya usohoye indirimbo zitwika cyangwa n'ubundi Marshall agiye kumera nk'abahanzi baza bagakubita akongera agatasinzi ntabwo byoroshye kuko nubwo ndi umuhanzi nyine mfite ikigo nkorera kinyobora ariyo company yitwa Marshall Real Estate nanjye nyine mpabwa umwanya niwo mba mbasha gukoramo ibyanjye bwite bya muzika n'ibindi bisanzwe n'urugo muri rusange nanashimira
umuryango wanjye cyane cyane madame umufasha wanjye umpa umwanya wo kubikora kuko ni kenshi abahanzi benshi tugwa cyangwa se bikatunanira kobera ko abagore batabishyigikiye ariko ngengira amahirwe ko umudamu ari umbwira uti why not kuri murabura umwanya cyane so aha rero nakwizeza abanyarwanda n'abakunzi ba muzika muri rusange ko bigiye gukunda ari connection ndende hari ya management ya ma company akomeye turimo turakorana kubijyanye na muzika ndatangira kizere ko muzika gakondo nyarwanda icyo twita culture music iri bu trending bigakunda kuva ku ntombo ukaze Kigali ukaba uvanye igikombe na Europe bisobanuye iki ku buzima bwawe se zari ndoto zawe hanyuma ikizere abanyarwanda bari guhamarisha iyo estate urabona gishingiye kuki ko harandi makampana zawe ugasanga n'abafraperi cyangwa babeshya abantu ikizere kirava hehe ikizere ya umuntu yavuga ko icyo wiyemeje uyu munsi kigezeho iyo mvuze urugendo rwa Marshall uje kuva ku nkombo mba mbisanisha n'undi mwana wari wese w'umunyarwanda waba aturutse mu nguni yari yose y'u Rwanda mbere na mbere ni motivation nibyo nkunze kuvuga ngo ntabwo byoroshye ko waha umuntu amafaranga gusa ngo atere imbere ahubwo igikomeye cyane urubyiruko rukeneye ni motivation kumva ko ibintu bishoboka rero kuva ku nkombo nkazi Kigali music bikagenda neza company nk'iyi kampakazi bikagenda neza nk'umuntu uyihagarariye mu Rwanda nkayobora bigakunda ni ishema nanjye kuri njye ubwanjye niyo mpamvu kenshi no mu biganiro mvuga nti hari n'igihe ukorera ikigo runaka ariko ukaba uri proud y'ibintu bakora kubera kubona abantu baguha request cyangwa abantu bagushimira mu buryo bwinshi bigiye butandukanye iki gikombe gituye nde iki gikombe ngituye abanyarwanda bose gituye abanyarwanda bose muri rusange ariko nshimira cyane cyane nkuko nabivuze itangazamakuru ridufasha buri munsi ariko by'umwihariko sinabura kuvuga ko ngituye staff yose ya Marshallio Estate nanone nkanagitura umuryango wanjye umufasha wanjye umba hafi kugira ngo byose bigende hanyuma uri Jomo Kenyatta ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kenya mu mujyi wa Nairobi nabonye uri kumwe n'umwe bashoramari ba hano mu Rwanda witwa Isimbi Aria cyangwa Aria Cool umushinga mwaganiriyeho harimo iyo kuba yakora investment muri real estate cyangwa wenda nibisanzwe bya entertainment icya kabiri nkakibariza abantu bakiri mu cyaro ha handu buzima bukimeze nabi ariko by'umwihariko abaho ukomoka ku nkombo hari abantu batazi ko igihe kizagera kamera zingana gutya zikaza kugutegereza ku kibuga cy'indege kubera ibikorwa bagezeho ubanze usuhuza abantu bo ku nkombo ubagezeho message nuko ibikombe byageze mu Rwanda ubwo muri rwa rurimi rwaho nyine unatubwire no kurikyo ngicyo cyari abanyankombo n'abaramusabwene zigashane mungo akomeza rwase mungo akomeze arureze mbere abahavu muhesha ha muri muyumve ko nabaramusa so kubijyanye na Aliakul she's like my sister tuziranye mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuva kera cyane abanzi kenshi yanyakira muri Flash TV akorana n'abamenya so numuvandimwe by'igihe kirekire kuba rero twahuriye muri uru rugendo nubundi twaruhuriyemo twese turi muri showbiz cyangwa se turi muri business kubijyanye na investment cyangwa se imikoranire twakoranye kenshi kuko yabayeho na ambassador wa company nyine icyo gihe yamamazaga company n'ibikorwa byayo so why not nibindi rero dushobora gutekereza tukareba igishobora gukunda cyangwa ikibazo cyanjye ikindi fite kiravuga cyete nugarishemo ku gihugu cy'u Rwanda kuba twabonye ibihembo nk'ibi byaje mu gihugu cyacu kandi bizanywe namwe so triplodian ariko abantu bakongera bakabaza bati kuki tubona abagwiza tunga siri n'umuntu ari bo barimo gutsindira bira bihembo nta kuntu byaba inyuma ya kamera hari ukuntu arimo gushora amafaranga kugira ngo batsindire ibyo bihembo ukuboko kwaba ari kunini ukuboko kuba kunini birashoboka mu bikombe byinshi bimwe na bimwe ariko icyo nibaza iyo abantu bavuze ngo ni vote no gutora biragoye icyo ushobora gukora iyo byiswe gutora no kwiyamamaza cyangwa ugashaka abagutora icyo gihe ubukoze propaganda y'amatora nyine nko kwisanzwe ikorwa ariko iyo bivuze rero nanone kuvuga ngo ibikombe wabitwaye se warubikwiye nti warubikwiriye bibanza nanone bigahera ku bigaragara mu bigaragarira amaso umuntu akora nta company nimwe yari yabaho mu Rwanda yigeze ivuga ko yagurishije igikombe ikibanza cy'amadolari 1000 ariko muri Marshallio Estate twarabikoze muri Marshallio Estate niho hantu honye n'umujene yaje
avuga uti mfite ibihumbi 200 mu mpiki banza tukakimuha kwishyura muri installment nta mushoramari numwe wigeze abikora nuna birebe urasanga niyo wubaka inzu ubwayo uyubaka umaze kuba umukiriya w'ahantu muri mwiduka runaka ntabwo babara ko wabaye umukiriya kenshi ngo bagukope ariko muri Marshall yo estate dushyira imbere cyane umukiriya turanakopa yes turakopa turakopa ari nayo launch iri bukurikire twanashyize hanze ubu twashyizeho ibibanza umuntu ashobora kugura akishyura mu mezi atandatu amezi atandatu wishyura gake ibintu bikagenda neza ama real estate company menshi abantu muze kureba izitwa za Cas real estate izitwa za Optiven real estate izitwa za Regi Manuel muri Ghana na ma company akomeye cyane yariyo estate ariko akora mu buryo navuga ko buri advanced natwe rero nibyo tugenda turushaho kwiga no mu byo wavugaga ngo ama company menshi araza agascaming abantu akagenda icyo gihe nibaza ko haba habayeho gushyira imbere amafaranga ariko iyo ushyize imbere gutanga service amafaranga araza so hari umuhanga wanditse igitabo avuga ngo niba ushaka kugwiza ubutunzi mbere na mbere gwiza abantu kuko abantu nibo batanga ubutunzi so Marshall yo estate rero intego yacu mbere na mbere numukiriya kwisonga kandi agahabwa service nziza ngahogira message ugenera ubugiruko ari bamwe bitinya bumva yuko batashora imari yabo cyangwa batangire small business nkuko wayitangiye ni iki wababwira ugiye na mugira urubyiruko icyo navuga ntajye ndya mindimi nabivuze kenshi ku maradio atandukanye urubyiruko ndarukangurira kureba kure bakareba ibintu bifatika bishobora kubateza imbere ariko biri tangible ibintu urebesha amaso nyine ubona ko bishoboka ibintu ushobora gukora niba ari business bank ikabishobora kuza ikavuga ngo tuguhaye loan kubera ko tubona ibintu byawe bigenda neza tuguhaye inguzanyo kubera ko tubona ibintu byawe bigenda neza nibyo navugaga rero mu kutarya indimi ari business maze iminsi numva zitrending azitwa ngo za STT what n'ibintu nyibyo sinibaza ko ushobora kujya mu bintu nka biriya utekereza kuzaba billionaire icyo gihe abantu barabikubwira ariko you can't believe kubera ko nta bimenyetso bihari nta kintu kigaragara gifatika gishobora kubikwereka ariko uyu munsi ushobora kuba umworozi ukava kukorora itungo runaka ukajya no kukindi no kubindi bintu byinshi do ukaba umworozi uzwi nyine ugahabwa inguzanyo cyangwa se ukaba umuhinzi cyangwa se ugacreatinga izindi business hari nk'ibintu maze iminsi mbona mu bihugu bitandukanye icyo bitango workspace ni ahantu ushobora nko gufata nk'inzu ukayikora neza ugashyiramo nk'intebe nka 20 n'ama office ugahakodesha nk'ibihumbi 200 wowe buri ntebe umuntu yicaye akazajya kwishyura ibihumbi 50 nuko ko hari umujene udashobora kwa affordinga gukodesha office wowe ukaba ushobora gufata iyo hall ugashyiramo abantu barenga 50 ukisanga ubo bakwishyura ibihumbi 500 kandi wowe nyiri inzu umwishyura 250 so abantu rero nidutekereze mu gukemura ibibazo ubundi ikitwa amafaranga ikitwa ubutunzi kiboneka mu gukemura ibibazo abantu bafite iyo rero uhisemo gukemura ibibazo society ifite nta mpamvu amafaranga araza Reka tugushimire cyane kuri kugira no kuruhuka usanye umuryango ujye kuba igihe murakoze cyane ndabashimiye itangazamakuru muri abantu b'agaciro kuri twe niyo mpamvu tudahwema kubaha umwanya natwe niyo tubasabye umwanya mujye mutwihanganira muduhe kuko twese ni magirirane ndashimira nyine nkuko nabivuze abanyarwanda ndashimira leta y'u Rwanda kuko ni bimwe mu byubatse imbaraga zacu nk'abashoramari ni kimwe mu bikomeje imbaraga zacu nk'urubyiruko mu kuba tudashobora guteshuka cyangwa se gusubira inyuma mu rugamba dufite nyine rw'iterambere asante sa turi kumwe kandi na luxury garden palace ni ahantu heza cyane wakorera ubukwe na ahantu bafite serivisi nyinshi zitandukanye kandi nziza cyane iherereye Norvège kubukwe bafite garden nini cyane nziza zakwakirana n'abantu batandukanye bafite maison de passage bafite apartment bakagira sauna massage bakagira bar restaurant nziza ikuwego rwo hejuru uza kubagana wa makozi ya 7/43/87 ubundi urugero rw'ibiro byawe
Turi kumwe kandi na Sana Juice yo mu gakombe, ni ji nziza, ni ji wabona muri alimentation yes ikwegereye, ni ji wabona muri supermarket, ni ji wabona kuri boutique ikwegereye, harimo mango, apple ndetse na cocktail. Ku bisobanuro wamakuzo karindwi 8/22/13/44 kuwifuza kurangura Sana Juice yo mu gakombe, uburyohe ntagereranywa.